icyo nicyo nanjye nari ngiye kuvuga mu ijambo rimwe ndi kuvuga ko ni nacyo kigize urugendo rwo kwezwa nuko ibintu biba mu isi nkuko biri mu ijuru ijuru ryaradusanze amen ariko abantu ntibaryakira nkuko riri ntibaryumva nkuko biri abaryemeye ubwo ni muri za mvugo nyinshi biri igivuga ngo umucyo waje mu mwijima umwijima urawanga umucyo ntiwawumenye abemerere kuba abana b'umucyo nuko ijuru icyo ridushakaho mu by'ukuri nk'uburyo bwa koloni gukoloniza ahantu nuko bagera ku rwego bakora bumva ibintu nk'uko mu byumva gukoloniza igihugu gikoloniza ikindi nicyo ngicyo turi abaturage b'ijuru twebwe igihe rero utari kwimba nk'umuturage w'ijuru urahakubitikira hari abantu twari turimo tuganira mu gihe cyashize turimo tureba ukuntu abantu b'abasirikare ikintu gituma batinywa si uko ari abasirikare ni umwambaro babahawe umwambaro bahabwa azahinguke nk'ahantu runaka atambaye umwambaro uriho inyenyeri ari nko ku murongo urebe ko batamusubiza inyuma batabyitayeho ariko yambaye uwo mwambaro bakapfa kumubona hariya bahita bamutambutsa gusa batambukije iki ntabwo ari n'umwambaro abahesheje agaciro umwambaro ba nyiri umwambaro kuko imyambaro yose ntabwo ari kuyifite agaciro ahubwo ijambo ryavuzwe kuri uwo mwambaro rero imana yatwambitse yitubwira ngo twambare umwami yesu ariko mujya muyibuka ibintu byo kwa yakobo na yesawu igihe bajyaga kubahesha umugisha bari abana hari umwana utari ubigenewe ariko arabizi neza ko ikintu gituma isaka atanga umugisha ntabwo bishingira ku muntu uwo ari we urabyumva igituma atanga umugisha kuko iyo tugende mu by'umuntu ari byo bishobora gutuma umuntu atabona umugisha ubundi yakobo byasobanuraga ko ari umuriganya kandi muramizi ari iki muri makeya ni inzoka ni satani rero yakobo ni satani ariko najya ku kwa isaka kugira ngo abone umugisha arabizi ko nta kindi isaka ahumurirwa oya umva bibiliya iravuga ngo ijambo ry'imana riravuga ngo umutima w'umuntu urusha ibintu byose gusukana urumva atari wose w'ibinyoma se nari njye kubabwira ngo cyangwa se mwibuka cya gihe yakobo akirana n'umuntu w'umugabo ntabwo ari marayika biriya bintu ni ibintu abantu baba bihimbiye mu itangira 32:23 ngo yakiranye n'umugabo hepfo bakavuga ngo ni imana ngo ishushanyije n'abantu imana se ishushanyije n'abantu n'indi aribwo hepfo yavuze ikintu gikomeye cyane nk'icyo mose yari imana yari yamubwiye ngo uramutse umbonye wapfa aratangaza aravuga ngo kuko yaramuba aratangaza ngo ni ubwa mbere mbonye imana sinapfa ariko biterwa n'ikintu ukabanza kumubaza ngo urinde agasubiza ngo ni umuriganya yemera uwo ari we ni umuriganya ubu yati kuva uyu munsi kuva rero wemeye ko uri umuriganya impamvu yagize yajyaga abwira abantu ngo mukomoka kuri so satani ngo hoya ngo ntitubyemera kutabyemera byonyine ntibituma uhindurirwa aho nari ngiye kubibabwira rero ni ku cy'umwambaro nari ndimo mvuga yakobo arahabwa umugisha kuko yambaye imyenda y'umwana w'imfura ese umwana w'imfura ni inde se kuwiteka imfura umwana umwe w'ikinege imfura kuri yo haleluya twambara umwami yesu kumwambara se ni umwambaro uyu nguyu kumwambara rero ni ukuvuga ngo ni ukugira imitekerereze ye
kugira imyumvire ye kugira kuko Yesu niwe juru Nukuvuga ibyo mwarimo kwari turimo tuvuga mu kanya ikintu kwari turimo tuvuga mu kanya reka nsome jambo hano shaka kugira ngo dusomeho gato riri muri Yohana urwandiko rwa mbere Yohana urwandiko rwa mbere gice cya gatanu umurongo wa 22 aravuga ngo kandi tuzi yuko umwana w'Imana yaje reka mbere ku murongo wa 19 ariko nubwo ngambire 2021 aravuga ngo tuzi ko turi ab'Imana naho abisi bose bari mu mubi abisi bose bari mu mubi natwe niho dukomoka amen ariko twe turi ab'Imana hepfo murongo wa 20 rero tumaze kuba ab'Imana kandi tuzi yuko umwana w'Imana yaje akaduha ubwenge akaduha hano mu cyongereza usomye handitse ngo understanding kusobanukirwa kumenya neza guhishurirwa ngo tumenye iyukuri kandi turi mu yukuri kuko turi mu mwana wayo Yesu Kristo tsike turi mu mana y'ukuri iyo niyo mana y'ukuri n'ubugingo buhoraho hepfu bana bato mwirinde ibishushanyo bisengwa bishatse kuvuga ngo abantu batari mu mwana wayo ntibari mu mana y'ukuri bari mu bishushanyo bisengwa ahantu hakomoka ikintu twari turimo tuvugaho kitwa ngo abantu bakavuga iby'isi bindi bikaba iby'ijuru yego ni nako biri kandi nyine ni nako biri kuko ntitukire kubyirengagiza ntitwakiza abantu natwe twavuye buri byo ngibyo tukire kuba tubizi tutamenye ubutamenya bwabo yego ni ukuvuga mbere y'uko umuntu amenye Imana ruremiye ngiyi tumenyera muri Kristo Yesu ari nayo bugingo buhoraho amen umuntu ubwe murabizi ko ari Imana ariko mu rundi ruhande natwe turi Imana abari ikigirwa mana ariko reka tubukoresheje ijambo Imana rimwe Imana yavuze ati yabaye nk'imwe muri twe noneho n'ibindi bintu rero byose kuko urumva ni umuntu wa w'umubiri kandi ibi bintu byose bintu bifatika ibi byose bifatika nabyo bifitanye isano nawe murabizi ibi bintu bifatika byose bifitanye isano nawe kumubiri wavuye mu gitaka nibindi bintu rero byose bibesha igitaka ni igitaka izi modoka ni ibitaka zino nzu ni ibitaka ibintu byose ni ibitaka noneho rero urumva ibintu byose rero nabyo aba ari Imana kuri we niyo mpamvu muzajya kubona abantu bari muri iyi monde kerite isi y'abaruzi n'ibiki byose ibintu babihindura Imana bo bakanabyerura nko muri zira nko muri murabizi basenga ibiti basenga amabuye bakayaramya noneho ubu ngubu isire ko nuko abantu batabizi Imana iyoboye isi n'ifaranga murabizi muzabyumva abantu bavuga ngo if there is no man there is no life no man ariko ubundi siyo principe no god no life ariko byarahinduye nuko abantu batabizi reka nkubwire nk'ukuntu abantu baba banabirimo batabizi mu buryo bumwe cyangwa ubundi ubundi kintu kikugenera umunezero niyo mana yawe uzagigenzureho nawe muri wowe iyo amafaranga yabuze muri wowe biba bimeze gute iyo abonetse bigenda gute mwabona tese ndaje nkubwire turimo tuvuga ibintu tutabica ku ruhande ikintu kikuzamurira amarangamutima kikangira kikanayamanura icyo kintu kigukoresha nka telekomande kigena uko uzamuka amarangamutima yawe uko ashira nako kamanuka umuntu yakohereza wabona konti izamutse ukumva hari ukuntu byagenze muri wowe ukumva hari akantu kabaye
yaba ari kutangira agenda ashiraho ukumva hari ukuntu uri kugenda uyenga icyo kintu icyo kintu kigira kikugena sinzi ba muri kubyumva kije gikanda ho kamanuka cyakanda ho kazamuka niho rero imana yaje kuvuga ngo nta muntu wakeza abami babiri ntabwo kibazo ari amafaranga nk'impapuro ahubwo umwuka the spirit umwuka icyo ni ikintu gikomeye cyane kumpiya tubona umwanya wo by'umwihariko ariko rero no ku bindi bintu rero abantu basenga abantu basenga abana uzabona abantu bari gupostinga yabyaye arimo avuga ngo ngo ni wowe nkesha ibyishimo byanjye ngo ni wowe ngo kubaho kwa umuntu akabona umugore akavuga ngo ni wowe ngo niho nari nkeneye mu buzima uwo muntu mubonanyeje ubundi ngo niyo kubaho kwawe erega abantu baremye ibintu urumva abantu bafite ibintu dusenga hari igihe imana igitwimura abantu mwe byande harya rasheri akimukana ibintu tukimukana ibintu niyo mpamvu turimo turi twe twabyawe n'imana turi kugira ngo tube sanctifiye tugire kugira ngo dutungane mu ntekerezo zacu kandi n'umusaraba ubikora nanone amen umusaraba nicyo ushinzwe umureke mbabwize ukuri umusaraba umureke mbabwize ikintu ukora umusaraba ikintu ukora ibintu kuko dufite ukuntu twita ibintu urumva kuri cya kintu turimo tuvuga ngo icyiza n'ikibi hari igihe tuba tubyumva gatoya ariko ubwenge bwacu buba bwarabaye korompi ku rwego ibintu tubyita uko imana itabyita tubyita uko imana itabyita ibyiza tukabyita muri twe erega urumva ijambo ry'imana nuko tuba twarifashe tukarigira hariya ariko riri muri twe ijambo ry'imana ni muntu ryanditse mu buzima bwacu n'umusaraba twirwa tuvuga uri mu buzima bwacu uri mu buzima bwacu rero ni ukuvuga ngo niba iteka ryose muri twebwe tutumva nk'uko imana yumva ibintu kuko icyo nagira mbabwire nakora kuntu tuvuga ngo twiyumvemo uko twapfuye ushobora kubyiyumvamo rimwe kabiri gatatu ntibikunde hari igihe byambayeho nkajya niyumvamo ibintu ariko bigacomoka nkabyiyumvamo rimwe hashira iminsi bigacomoka urabyumva bigacomoka ariko hari uburyo bwiza bwo kwiyumvamo ibintu bavandimwe ni ukumva ikintu kimwe kabisa ni ukumva urupfu no kuzuka k'umwami yesu nibyo byica umuntu kabisa aho muri wowe mu by'ukuri amarangamutima yawe atongera kuzamurwa n'ibintu kuko ibingibi twita ibintu ariko ikintu cyinshi akenshi kiba cyabiteye ni ukubera ko akenshi muri twebwe haba hakirimo inyungu zacu hari kantu kamwe mu minsi yashize ndimo ntekerezaho ndi kureba ukuntu abantu bajyanywe ibwami bakunda kubagira inkoni abagiye abantu abakozi b'ibwami benshi bari abakozi bakora iyo bagira inkoni impamvu yo kubagira inkoni muzi ari iyihe ni ukugira ngo be ntibongere nta muntu w'inkoni witekerezaho abaho ubushake bwa shebuja niyo mpamvu kristo kuko urabona ko iyo twamenye kristo ajya ku musaraba ntabwo yesu yigize ashaka ubushake bwe ashaka ibyo data ashaka niyo mpamvu avuga ngo umubiri urakunze no umutima kandi umutima niwe uyoboye ariko umubiri ufite intege nkeya ariko kubera ko atayoborwa n'ubushake bwe akavuga ngo bye kuba uko ushaka ubundi ubu ni umusaraba umusaraba ni ukumenya ubushake bw'imana ariko ubwo bushake bw'imana buhabanye n'ubushake bwawe iteka ryose rero ukajya uvuga ngo bye kuba uko nshaka bibe uko ushaka aho haba hakoze akazi k'umusaraba kuko ni ukwibamba icyo bita kwibamba
umurimo kwizera kwizera numurimo wo kumenya ubushake bw'Imana numurimo wo kuvuguruza ubushake bwacu ariko rero nabwo bitaza kuba ibikorwa byo kwiyemeza nanone mutaza kugira ngo ni igikorwa cyo kwiyemeza amen amen eh ntaga ari igikorwa cyo kwiyemeza eh Kuri gwamuntu cyitwa kuvuga Imana. Imana. Nubushake bwo kwiyemera ku Mana. Kwemera kubaho ubuzima butiyemera ku Mana. Kubishoboye. Kuvuguruzwa kuri icyo kintu. Gomba kureka kurwana no kurwana n'ibyaha yego yego ubwo ni uburyo bwa mbere bubanze ubwo ni uburyo bwa mbere bubanze nizere ko bwo bwakunze muri twebwe kubera ko twabaye abana b'Imana yego kandi ibyo bintu rero yego Nicyo nani mvuga iteka ryose kubaho urabona icyo vita icyo twebwe twiyo twita icyiza ntabwo ari kimana yita icyiza murakizi ikintu twita icyiza icyiza Imana izi yaduhaye ibishushanyo byacu mu byukuri ibyo twe tuzi kuri nivo yacu y'icyo twita icyiza n'icyo twita ikibi rero bishatse kuvuga ikintu ari giye kuvuga iyo tutari twabaho kumenya kubaho mu nyungu z'Imana Imana ishatse kudushushanyirizaho ibyo ishaka gushushanyiriza isi kuko nitwebwe dushobora gushushanyirizwaho tugatanga isomo neza nitwebwe dushobora gushushanyirizwaho tugatanga isomo neza iyo rero hari mu inyungu zacu ntibikunda habonekamo gutuka Imana sinzi niba hari abantu bankurikiyemo ariko bumva ikintu ndi kuvuga reka mbivuge mu mvugo yoroshye abantu bose bumva rero ba Ezekiel ba Yeremiya ba Hoseya bariya ni abana bayo ariko Imana kurongora kwa Hoseya si ukurongora nk'uko abisi barongora iramukorera iramushushanyiriza kuko iravuga ngo umuhanuzi akwiriye kubera abandi ikimenyetso akwiriye kuba inyigisho noneho ariko kaba twaravuye muri cya kintu twita ikibi n'icyiza kuko tukiri mu kibi n'icyiza ibintu Imana yita byiza kuri twe dushobora kwiro turuva turi kubyita bibi cyane ko nk'ubu wambwira ikiza aho ndi uje rekamaze mu buryo nk'ubu wambwira cyo kudanya rya gushaka umurage yewe hantu mpagaze sinaje unanagiyeyo ubwo mu mutego nk'uwo abantu benshi twagiye tugwamo hakaba hakirimo kamere yo kurebera nturebera umuntu igorigota ukamurebera reka Imana igucalenjinge uri gushaka kugira ngo umuhindure abo umubwiriza ubutumwa bwiza w'ubutumwa bwiza ariko no kugira ngo ahinduke uko agwa mu mutego wo kudashobora kumwihanganira kugendana mu rugendo rwe no kumureka kwa Kristo uko yaje kutureba yadupresence urukundo gusa ariko ntiyadufursa amen haleluya kurukundo niko rukurura yadupresence urukundo gusa iteka ryose no mu gihe tukimeze tugifite imitekerereze ya shitani niho Kristo yadupfiriye biratangaje urukundo rw'Imana ukuntu rugera ku muntu wa shitani imana ntimwite mubika mwita uko Yesu akamwita hari umuntu umwe ariko dusobanura kandi kutubwira ngo ariko muzarebe nk'ubu ngubu ndamutse ngiye muri famiye ukajya gupresenta umukobwa utabona
sibyo tabona ukamupresenta kari ugiye kubera umugore sibyo ra mwumve famiye yanyu bavuga ngo iki ati ye rwose uyu muntu wazanye uyu muntu ni biki ugahita babwira ngo ni muceceke uretse no kutabona nta numva nta nare nta afite ni nta ndavuga none n'ikindi nta ntankunda noneho uretse no kuvuga ngo ntabona nta naryenda nta ni none nta ntankunda none afite n'ubugome ukuntu niko Yesu yadutunga ukanye imbere y'Imana a present umugendo umeze utyo bavandi mureke mbabwize ukuri iyo rero twe twabaye abana b'Imana imfura hamwe na Kristo haleluya Imana ibigiye kwiyungira abantu binyuze muri twe haleluya dushobora gushushanyirizwaho kuko abo turi bo mu mwuka wacu turi bamwe na Kristo ariko imibiri yashyiriweho gushushanya Thierry Imana ishobora kumushushanyirizaho umugeni n'umukwe bakajya gushushanya undi kamushushanyirizaho kudakora ibyo undi kamushushanyirizaho gukunda maraya kanyimutoroka undi kamushushanyirizaho kumuha umugore mwiza ukunda cyane ariko nyuma yo nugera mu rugo icyo umutima wawe uhoraho urasanga cyakuvuyeho igihe cyose tutari umusaraba utakoze akazi ko muri twebwe ngo ubushake bwacu bukurweho munkurikire bavandimwe harimo inyungu zacu tutabereho inyungu Imana iteka ryose ibyo bintu bigura abantu kuko nababwiye ngo ikibitera ni ukuntu tuba twita ibintu kwita iby'Imana ngo hazabone ishyano ngo umuntu wite ibyiza ibibi ibibi akabyita ntekereze ko ibyo turimo tuvuga ariko ni kujya mu Mana kumvira ibintu mu Mana kumvira ibintu mu musaraba kumvira ibintu muri Kristo Yesu amen rero tuzi ko Imana yaje ikaduha ubwenge ngo tumenye ukuri kandi turi mu ukuri ko turi umwana wayo ibindi byose ni ibishushanyo bisengwa musaraba ikintu ukora muri twebwe amafaranga yaba yaje yaba yagabanutse yaba bashatse twaba twabyaye twaba tutabyaye amaguru yaba yacitse yaba ariho ibintu byose amen.